Koko imbaraga zo murazigira. Mujya muvuga ngo ubwenge bw'abayede ngo burangira saa 4 ntiziragera. Buracyari ku murongo. Nta mufundi uca ku rugo rw'umupfakazi atamwarije icyishe umugabo we. Iryo ni irya mbere. Irya kabiri, umugore ati mva kandi ati sinakubwiye kandi yari yamubujije. Naho umugabo aravuga ngo ntabwo ntaka, ngo ntabwo ntaka, ngo ntabwo ntaka, ntabwo ntaka, ntabwo ntaka. Yewe wamukira ubwo mwazaranye nko mu kazi. Ikosa uramenye ntuzigere uzana umugore mu kazi. Ariko basha ubu ngubu muracyakina n'umucanga nta soni. Sinababwiye ko mushyiramo sima. Basha genda hariya hirya umva uzane sima kandi ushyiremo igice mushyiremo umufuka wose, kuko abayede nta bwenge bagira, wasanga mwishyizemo yose. Egeraho cyangwa nyigutera. Ugiye vuba kandi dushaka ibyo. Zana zana vuba dore ndanje gusa isokoze no mucanga. Nziko nabo mbona utanayunguruye neza. Sima nayo ariko shyiramo amazi, shyiramo amazi. Ariko igira hirya usuke neza. Aho uze gutangiye kunuka umufundi ari kudutuka naho twafatanyije. Ariko murasuka cyangwa mumurekere. Oh no! Suka ari hagati. Ariko sha muzi gupfona cyangwa ntabwo muri satu. Umva ukama amazi. Kuba muri gukora cyangwa muri gukina. Mubanza mwishe gake ya turi gukora boss. Ubugiye mwahereye ntabwo gukorera kuji. Haka abafundi mwabarimo. Gote ni kuba mumeze. Hajya mudutuka na ba boss badutuke mwamwumva bizagenda bite. Muga nta bwenge mugira. Ubundi abayede ni ibigo nibo bantu ibigoryi baba. Oya. Cyo imbaraga zo murazigira. Mujya muvuga ngo ubwenge bw'abayede ngo burangira saa 4 ntiziragera. Buracyari ku murongo. Cyo ikintu mugiye wumva imbaraga uwavuga ngo ikorere inzu wayikorera ariko ubwenge buke bwanyu. Ahubwo wageze ku gikwa cyangwa ndayikubwiye wageze ku gikwa cyangwa sima yayo sima aho ngaho wegere uruhande rwa rwego ibyo bitewe do hari ibyo mbabwira banza usukuma amazi iryo vumbi ubona niyo sima. Sinakubwiye ngo ugende urahera nawe ukubitwa se birimo. Ayo mazi ni menshi ariko ayo se niyo uje kugira isuku isuku kugira ngo kibobere nyine kugira ngo sima idafatamo. Ariko muzamenya ubwenge nkazabatunga nkatabafite ntabwo mwa nize burahagije iki gitiyo kizantunga. Okay. Zana sima nikore. Munsi yose naje banguka. Akira ariko mwagiye murara muri twagerageje mutiba mutagadwa hadasura amara buriya munywa urankorera se hari ukuntu atahamara. Bozi yavuye hano kare mu gitondo aravuga ngo tugomba kwamara. Muzane ibikoresho ubundi muye kwahadakura. Nuko maratangiye gusegereza niko abafundi mumera tera umwiko amasaha 3 akaba ararangiye ne. Ariko se katapi umwe kankubaza ubundi urebye imyaka ufite n'akazi ukora nk'ubu ntiwagira n'ubwenge ngo ufate umwiko nawe utera aha ngaha ujye uhembwa amafaranga yuzuye nk'ay'abakuru. Aho mwaka minervari se dore ibyanyobeye ni ibi ngibi ugiye katapira. Ubu ushaka kuzasaza uri umuyede. Cyakora ngiye kugura ibikoresho muri iki cyumweru rwose nanjye uraza kujya unyigisha gake. Wowe wagira gutya niyo wajya gukora wowe wahembwa nk'ay'umuyede ariko ukaba uri kwiga kugira aho nawe uzajya ukorera amafaranga. Aho nyuma mbona binoroshye. Hanyuma ukabanza ukazana ikamba y'icyatsi ku munsi wa mbere. Ni ikamba y'iki? Ikamba y'icyatsi. Ntayo uzi se? Iyo umutuku se ntabwo yakora. Nayo ntabwo. Nayo nibyo niba. Hazaza ni icyatsi. Niyo nkubwiye. Yewe ntabwo byoroshye. Nk'ubu nta kandi ubwenge ntubona ko nkeneye amazi. Genda uzane amazi. Zana amazi. Zana amazi. Hanyuma urebe ko umucanga uhagije ujye kuzana undi, ariko ubanza uzane ayo mazi. Rero muhigi rero, yewe ibintu by'ubwubatsi rwose ndabikunda, ariko ibyo kwirirwa kugikora none mpereza icyo gipande. Hajya ni iki cyangwa ni sanga ababosi baragutuka. Ubundi uyu nguyu aruzi uyu nguyu. Dore rero urumva urusha bitebya. Reka ntange bwa bwenge bw'intuza. Aha babahereje. N'ubu bakwita kuvuta. Kandi ubu ngubu wasanga ateye ibishahuro gusa. Ubizi kubyikorera ntubitereho nawe se. Ubavuga ku mubumbyi. Uretse gace nanjye ntereho ndebe ko bikunda. Wabona boza kwirukanye. Dore rero. Ko biri kumanuka biramanutse pe. Nutivumbura uzabimenya. Ariko rero kugira ngo ube umufundi, dore hari amategeko ugomba kubuza. Urumva y'abafundi. Amategeko y'abafundi. Fasha kugira ngo uyamenye. Irya mbere ushaka kuba umufundi, yego, nta mufundi ugomba guca ku rugo rw'umupfakazi atamubajije icyishe umugabo we. Ngo bigende bite? Si yaba leta civile se cyangwa polisi iri kubuza? Dusobanurire. Umufundi uzabimenya. Urumva nta mufundi uca ku rugo rw'umupfakazi atamubajije icyishe umugabo we. Oh no. Irya kabiri, umufundi agomba kugwiza imyenda mu kabari aho kugwiza imyenda mu rugo. Oh no. Nta umwanya wo kuyambaragira kubera ko ahora bahora mu gisurubeti gusa. Nyine kimwe gusa nacyo kirwa kidafuka cyane. Ayo ngayo ni amwe mu mategeko y'abafundi rwose. Hari n'andi menshi ariko muzabanze mumenye ayo ngayo. Aha, yewe ndumva ibya bitoroshye. Ikindi kandi ntagomba guca ku kabari gafunguye ngo ugende udasogongeye. Mu gitondo ibyo byihorera na wajya koga mu gitondo ukihumuza byeri. Ariko muhire utambeshye koko wakora akazi burya. Niyo mpamvu mugeraho mukanasinzira mugasinzirira ku myiko muri kutuvunisha mu micanga gusa. Mwarunyweye mwarunyweye ababosi mujya kwihisha inyuma y'inzu wari wabona umufundi. Kari akazi wagashobora. Mwarunyweye muhereza amazi atereho. Ndagenda uzana ingisi. Na poze ndakugera ntutuvunishe cyane. Neza cya gipande hari hasi cyavuye. Hanyuma rero cyavuye nicyo cyo hasi. Aki fasha uno mwiko dore kuko ariko kazi ufite hano hari ikindi. Ntacyo reka nanjye mbyigiremo. Nzana indi sima se cyangwa tugiye muri pause? Zana sima tubanze turangiye hagati. Agacanga kameze neza ariko nta tubuye turi. Ntabwo ari rya wa wundi w'ibumba. Reka turafata neza rwose. Sima duhe muhigi hano. Ako se uzajya uta imyiko ngo ni umuyede uzajya. Nawe ujyanye nayoresheje. Niko kazi kanyu mugomba kubikurikirana. Ariko se nk'ubu uzanye ino sima y'ibikatsi gutya utayivuguruye ubona ndayikoresha gute? Vuguruza amazi aho ngaho gakeya. Niwongera kuyizana itavuguruye. Urumva? Reka twanze guponda iyindi amasaha yegereje. Niwongera kuyita ugenda gutuma ababyeyi. Dore genda uzane andi mazi. Dore rero ibyo nakubwira. Yego. Urumva ibanguka sha nawe wumve. Wumve. Banguka. Rero urumva ibyo nakubwira. Ni ukuvuga ngo umufundi mwiza agomba kuba yubahiriza amategeko nahoze nkubwira. Amategeko arafaza nakora. Shyira aho ngaho, Noneho rero umuyede w'umujangweri ajya atya ajya kwa sebukwe ajyanye n'umugore we. Noneho biba ngombwa ko barara. Imvura yaguye iba nyinshi ntabwo guhita biba ngombwa ko barara. Bigeze nijoro umugabo akajyana mu nkanda karamukomerana. Abwira umugore ko biyerana. Umugore ati se wa mugabo we, iyo bigeze nijoro uri muri cya gikorwa cy'abakuze, iyo kigiye kurangira urumva ati kutaka none hano atari mu rugo biragenda ariko wakwihanganye tukabireka. Urumva noneho wa mugabo avuga ati oya yewe nati oya ntabwo ntaka ndumva ameze nabi. Noneho ubwo umugore aramuka ngo baratangiye baragira bigiye kurangira umugabo atangira gutaka. Umugore ati mva kandi ati sinakubwiye kandi yari yamubujije. Naho umugabo aravuga ngo ntabwo ntaka, ngo ntabwo ntaka, ngo ntabwo ntaka, ntabwo ntaka, ntabwo ntaka. Yewe. Kandi ngo ni cyane. Ubwo barabyumva, barabyutse, babashe kureba ikibazo bati ariko tuje umuntu ataka byagenze bite. Umugore rero arareba ati twari turi kurota. Ni inkuru z'abafundi. Uyu mugore azi guhishira umugabo. Burya ahubwo rero bazi ubwenge bwe. Noneho rero undi muyede nawe w'umurezi nawe aragenda ngo agiye kubaza umupfakazi w'ikibazo umugabo we. Agezeyo umugore akimubona aravuga ati ariko bambwiye yuko nawe ujya usakuza, nawe byajyagamo nawe agasakuza. Uwo mutipe ati reka, ati ibyo ni amagambo barambeshyera. Ubwo nabo babagiye mu gikorwa. Nabo kigeze nyuma bigiye kurangira umugore ati ntiwumve ibyo bambwiye, bari barabimbwiye none nawe uratangiye. Ni amagambo barabeshya, ni amagambo, ni amagambo, ni amagambo, ni amagambo. Izo nkuru z'abafundi izi nizo zituma ababosi bamutwara. Urumva ubundi umufundi wa nyawe ibyo ntabwo yabitebyo n'ibyo abarezi b'abafundi b'abasiniya. Ni ukuvuga ngo rero umufundi wa nyawe ibyo ngibyo agomba kuba abizi, ibyo ntawe ntabwo byamubaho. Bigahita bigaruka kuri ya mategeko yo twahoze tuvuga. Urumva ubundi umufundi w'umusiniya agomba kugira umugore nibura umwe muri buri karere. Oh no! Kuvuga ngo ubwo se wowe ufite bangahe? Ntabwo njyewe ntabwo ndi umusiniya wa cyane, kuko njyewe mfite umwe, kuko ntabwo nari ndakorera ahantu henshi. Ariko ubu umufundi w'umusiniya uvuga ngo niba agomba kugira abagore 30, ntidufite uturere 30 mu gihugu. Ubwo ni abagore 30. Aho agiye gukorera hose agasigayo umugore. Kabisa. Ibyo wabivamo muri uru Rwanda n'amafaranga dukorera ukuntu ari make. Naho uru ni urwenya twadutera. Mbese nk'ubu wahera mu miturukazi n'ubwo buhagaze gutya udatera urwenya mu masaha y'isunike wazagezayo. Reka da. Ntabwo byakoroha. Hari umugore utiga gukorana arambwira ati iyo ndi mu rugo ngo mboneho urwenya nk'uru nguru, ndavuga nti wapi, iyo ngewe ndi mu rugo mba meze nk'ikiragi, ntabwo wakumva aho mvugira. Ageze hano yakumirwa ahubwo. So hatera urwenya nk'uru umugore wamukira. Ubwo mwazaranye nko mu kazi? Ikosa. Oh no! Ntuzigere uzana umugore mu kazi. Ngaho da. Ni ibintu bizwi ahantu hose. Kubera iki? Uretse n'aka kazi n'ahandi hose, umugore umuzanye mu kazi kamwe nk'ako ukora mugakorana, mwakazamye wo kugakora. Nkajya nterura ikidobori ande muhita mubizanamo n'ibyo mu rugo byose ugasanga murakwiye. Urugero nk'ubu hari igihe tujya ugasanga uhuye n'umugabo utari sawa cyane, urumva akaba wakora agakosa gatoya akagutuka akaguhindura imbwa, akakwita umusegarube, akagutuka akaguhindana. Ubwo umugore niba ari aho ngaho ndetse nk'umuyede akaba yabyumvisha. Noneho wagera mu rugo kwa kuntu ushaka gukangara umugore no wihagarara nk'umuntu w'umugabo, bati turahimbira aha ngaha wihagararaho kikabwira mu kazi bakakwita imbwa. Reba rero umugore yakwise bukagucitsa amazi. Uretse n'ibyo kandi urabuye gukorana n'umugore ntabwo nyine ukwiye kumuha uburenganzira nawe agakora, kuko n'uwanjye afite ibyo akora asanga. Cyangwa waba ugira ngo mubone uko mwirirwa muvuga ayo mateshwa ngo ni inkuru zisekeje gusa ntibabimenye. Ntabwo bakwiye kubimenya. Ese urumva ubwo turamutse dukuranye bwakwirananutse mu kanwa ngewe. Ni ukuvuga ngo Reka ntiwabishobora wowe ukuntu ubaho wavuze. Ehe, nubwo ntabwo njya mvuga. Ubwo se watera urwenya nk'uru urakumva wamukira. Natananutse mu kanwa kubera ko abandi bavuga njye simvuga. Ngo atanyumva nabi. Ngo aramutse aje aho ndi gukorera. Nahita mubwira nti we gasigaramo njyewe ngiye gushakira hamwe. Ariko aha ngaha ntabwo wahakoze neza kuko mbona uzamenya ubwenge. Urabona se bitari kuza. Uzamenya ubwenge. Gutya. Ndabona wowe wanabimenya ahubwo. Ariko ubundi isaha zimaze kubasanga hariya. Aha, ubu saa saba ntizenda kugera. Saa saba? Saa saba zose. Reka tubanze tujye muri pause ifasha. Aha ntiturakora tugarutse. Yego. Ubundi bavuga ngo akazi, urumva? Akazi k'umwaka ntigakorwa n'umwana. Uvuze iki? Akazi k'umwaka ntigakorwa n'umwana. Ndumva iyo migani itoroshye. Mwebwe muri abayede ntimwamenya ibyo. Nigendere.